kushimira mana ko angwanirie mana wara haba yurangwanirira mana wara haba yurangwanirira muto bwanje urangwanirira isa kuyindura ngwanirira umuntu atakunda urangwanirira isa gonda kuyindura ngwanirira ndagushimira mana ko angwanirie Kushimira mana ko angwanirie Wageze kwa Lazaro urarwanuranesha ugeze kwa Aburahamu urarwanuranesha kumusarabe Golgotha urarwanuranesha tugushimiye Yesu ko warwanyukanesha Wageze kwa Lazaro urarwanuranesha ugeze kwa Aburahamu urarwanuranesha kumusarabe Golgotha urarwanuranesha tugushimiye Yesu ko warwanyukanesha Ndagushimira mana ko angwanirie Ndagushimira mana ko angwanirie gusenga tugushimiye mana ko twongeye gusenga tugushimiye mana ko twongeye gusenga coronavirus yaraje uraturengera guma mu rugo ibiraje uraturengera inzara nayo ibiraje uraturengera bamwe muri twe mana bakumbuye gusenga tugushimiye mana ko twongeye gusenga tugushimiye mana ko twongeye gusenga Iyo ugeze aho rukomeye urarwanukanesha wagera kwa muganga ukarwanukanesha wagera mu basaza ukarwanukanesha wagera mu rubyiruko ukarwanukanesha ndagushimira mana kutagira urobanura ndagushimira mana ko angwanirie Ndagushimira mana ko angwanirie Korona yishe benshi urangwanirira Abagabo barapfuye ababyeyi baragenda Mu bihugu byose abasore baragenda Ndagushimira mana ko angwanirie Mu busore bwanjye warangwaniye Aho naciye wose warangwaniye Mu kazi warangwaniye Wandinzi manuka mana urangwanirira Aho ndagiye ndiguca inzu Ndigushakira abana icyo kurya Ndagushimira mana ko angwanirie Ubwana bwanjye warangwanirie No mu bukumi bwanjye warangwanirie Ugeze nshatse urangwanirira No mu bukecuru uracyangwanirira Ndagushimira mana ko angwanirie Ndagushimira mana ko angwanirie Waturindiye igihugu Ndagushimira mana ko angwanirie Urinda abanyarwanda Ndagushimira mana ko angwanirie Uturindira abakozi bawe Ndagushimira mana ko angwanirie None twongeye gusenga Ndagushimira mana ko angwanirie Wabyukisha abaguye Ndagushimira mana ko angwanirie Mana wakoze imirimo n'ibitangaza Ndagushimira mana ko angwanirie